Uyu munsi tariki 15 Gashyantare 2022 urukiko rusesa imanza mu Bufaransa rwafunze burundu dosiye y'iperereza ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana nyuma yo gutesha agaciro ubujurire bw'imiryango y'abayiguyemo. Uyu mwanzuro w'urukiko rusesa imanza mu Bufaransa watangajwe ushimangira ibyari byemejwe n'urukiko rukuru rw'i Paris mu 2020. Umwanzuro w'urukiko utesha agaciro iperereza ryari ryakozwe n'umucamanza Jean-Louis Bruguière ryanavuyemo ishyirwaho ry'impapuro zisaba itabwa muri yombi ry'abayobozi bakuru b'u Rwanda bari muri FPR Inkotanyi yahagaritse jenoside bashinjwa ko aribo bahanuye iyo ndege. Rwashimangiye ahubwo ko ibyatangajwe n'umucamanza Marc Trévidic wagaragaje ko iperereza yakoze ryerekanye ko misile zarashe iyo ndege zari ziturutse muri Camp Kanombe yagenzurwaga n'intagondwa z'abahutu zateguye umugambi wa jenoside zikanawushyira mu bikorwa. Uyu mwanzuro w'urukiko washyize iherezo kuri dosiye yari imaze imyaka irenga 27 izonga umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa. Agathe Kanziga, umugore wa Habyarimana, n'umwe mu batanze ubujurire hamwe n'imiryango y'abandi baguye muri iyi ndege. Abarebereraga inyungu z'u Rwanda muri uru rubanza, Maître Léon Leforster na Bernard Menguin batangaje ko bafite icyizere ko uyu mwanzuro uza kuba imbarutso yo gutanga ubutabera buboneye kubasaga miliyoni bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi. Jean-Louis Bruguière niwe watangije iperereza yakoze adakandagiye ku butaka bw'u Rwanda, ariherekeresha impapuro zita muri yombi bamwe mu basirikare bakuru b'u Rwanda bagize uruhare mu rugamba rwo guhagarika jenoside. Maître Léon na Bernard Menguin bavuze ko bihanganishije abo bantu bakurikiranywe hashingiwe ku bimenyetso byo kubasebya. Muri Nzeri 2010 abacamanza babiri Nathalie Pou na Marc Trévidic baje mu Rwanda mu iperereza ku ihanurwa ry'indege bagira n'umwanya wo kumva ubuhamya bw'abantu batandukanye yaba bari mu Rwanda no mu Burundi. Nyuma baje kwanzura ko indege yahanuwe n'agatsiko k'intagondwa z'abahutu zitakozwaga iby'isaranganya ry'ubutegetsi. Falcon 50 indege ya Habyarimana yahanuwe ubwo yari iri hafi kugwa i Kanombe, ibice bimwe byayo bikagwa mu rugo rwe. Yahitanye Perezida Juvenal Habyarimana, umugaba mukuru w'ingabo General Deogratias Nsabimana, Major Tade Bagaragaza wari ushinzwe abarindaga Perezida, Colonel Elisa Gatwa wari umunyamabanga wihariye wa Perezida, Ambassadeur Juvenal Renzaho wari umujyanama wa Perezida mu bya politiki, hakabamo kandi Dr Emmanuel Akingeneye wari umuganga wihariye wa Perezida Habyarimana, Cyprien Ntaryamira wari Perezida w'u Burundi, Bernard Siza wari Minisitiri w'itumanaho w'u Burundi, Siriake Simbizi wari Minisitiri w'igenamigambi mu Burundi, Jackie Ero, Jean-Pierre Minaberi na Jean-Michel Pernet bari batwaye indege. Simeon Stizo Mhumza, One Nation Radio, ijwi rya diaspora. Iwacu Dignity Home Care. Iyi ni intaho y'amahoro n'umunezero yakirana ubwuzu abageze mu zabukuru batagifite imbaraga zo kwiyitaho cyangwa babitaho, kimwe n'abasazanye indwara zibasaba kwitabwaho by'umwihariko nka diabete, kanseri, umuvuduko w'amaraso, kwibagirwa n'izindi. Muri Iwacu Dignity Home Care bagukorera isuku ijyanye n'icyubahiro kigukwiye, ugahabwa ifunguro rihuye n'iby'umubiri ukeneye. Baraguhuza n'abavuzi ndetse banagufasha gufata imiti neza no gukurikiza inama za muganga. Hari n'imyidagaduro irimo no kugutembereza bigufasha kuruhuka no gusabana. Ni mu gihe kandi kuko bafite abakozi bazobereye mu gutanga izi serivisi bifashisha uburyo n'ibikoresho bigezweho bituma bagukurikirana ubudahumbye. Wowe uri mu Rwanda ukeneye izi serivisi rero, nawe uri mu mahanga wifuza gusazira mu rwakubyaye, shyikira Iwacu Dignity Home Care, urugo rwuje urukundo n'ubumuntu, aho wiyumva nk'uri wawe mu muryango. Niba wumva kandi wakwitabwaho uri wawe, izi serivisi barazikwegereza maze nawe uryoherwe n'ubuzima. Bakorera mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 079 14 34 761 cyangwa se ugasura urubuga wa eshatu @iwachuhomecare.rw. Kirazira nawe uzasazana amaganya. Mu rwa Gasabo dufite Iwacu Dignity Home Care.